Mwongeye kwirirwa neza. Uyu munsi mbazana inkuru nziza. Twese twategereje igihe kirekire cyo kumenya nimba hari imyanya y'uburezi izajya ku isoko. Mu gihe kirekire gishize hakwa mitasiyo, abantu bakora perimitasiyo, abantu bahabwa akazi ku myanya bari barakoze mbere, noneho hagezeho ko haboneka indi myanya isigaye idafite abantu barayijyamo. Uyu munsi yagiye ku isoko guhera none, ikaba igiye gutangira kwa purayingo iciye ku rubuga rwa Mifotra nk'uko bisanzwe, hasabirwa akazi ka leta. Umuntu wese ushaka gahunda yo kwapurayinga, cyane cyane ubu ngubu turi ku bantu bize uburezi bagiye gusaba akazi ku myanya itandukanye mu burezi. Mbibutse ko hari benshi cyane bababeshya hano bitandukanye, akakubwira ngo biremerewe, agahindura profile yawe, agasabumitinga, then afite ukazaba not shortlisted, kandi yarakubeshye na mbere akakurya n'amafaranga. Uyu munsi rero mugiye gusobanukirwa byinshi cyane biba biri muri ino myanya, haba uburyo bapurayinga, abantu bafite ibibazo bya minimum qualification mu makonti yabo, abantu bafite kumenya ni bande bemerewe kuri uno mwanya, ese njye utarize uburezi, njye wize ibi ngibi, ese nanjye naba nemerewe. Aha ni honyine ugomba gukurikirana kugira ngo bitagucika, buri kimwe cyose ucyumve neza kandi kizakugirira akamaro. Twagiye rero n'ahandi hantu ndi bubanze guca, ndabanza mbajyane kuri Twitter cyangwa X, ku itangazo rya REB rimenyesha abantu ko akazi k'ubwarimu kariho cyangwa kagiye gutangira gusabwa guhera none. Nk'uko mubibona, iyi ni Twitter ya REB, Rwanda Education Board. Iravuga ko REB iramenyesha abifuza akazi ku myanya yo kwigisha no mu buyobozi bw'amashuri ko hari imyanya yashyizwe ku isoko. Ababyifuza mwatangira gusaba guhera ku itariki 18, ni uyu munsi, ku itariki 29 z'ukwezi kwa 10, urutonde rw'imyanya ipiganirwa musanga kuri systeme ya Rwanda REB cyangwa kuri Mifotra. Ako kanya nkivaho ndahita nirukanka cyane mpite njya ku rubuga batubwiye ari rwo Mifotra IPPS. Nahangaha tutatwinjira ako kanya, njyewe nsanzwe ndimo, iyi ni account yanjye. Hano rero nk'uko mubibona niyo myanya iri imbere cyane, kuko niyo myanya imaze gushyirwaho. Hari imyanya ya Social Studies A0. Mbibutse ko aha muba mubona poste imwe muri education, bitewe n'uko imyanya akenshi bari myinshi, ntabwo bakunda gushyiraho toto number, kuko akenshi hagenda havuka imyanya hakazamo gusimbuza n'ibindi bitandukanye. Niyo mpamvu rero mubona hano hariho position imwe, baba bashyizeho nyine kugira ngo buzuze uburyo bwo gupostinga umwanya ku isoko, ariko ntabwo aba ari umwanya umwe. Hano hari umwanya umwe, undi mwanya wa head teacher ya primary, moderator cyangwa umuyobozi w'ishuri ry'ishuri ribanza. Tumanuka hari umwanya w'igifaransa ku bantu bafite A0, ugakomeza ukamanuka hasi ho gatoya, hari umwanya wa physics A0. Hano hasi hari umwanya wa biology A0. Tumanuka hano hari umwanya wa geography history A0. Turamanuka hano hari umwanya wa chemistry biology A0. Tukamanuka hano hari umwanya geography economic A0. Tukamanuka hano umwanya wa chemistry teacher A0. Tukamanuka hano hari umwanya wa computer lab attender, ni umushinzwe computer lab. Hano hari umwanya wa geography teacher A0. Tumanuke hano hari umwanya wa computer science teacher A0. Tumanuke ngizi za history, ngizi na za foundation of education. Tumanuke hari histories A0, hari economic teacher A0, wa mwanya wakunda kubura, nguyu rwose ku bantu bize ibintu bya economy, geo economy, entrepreneurship n'ibindi. Tumanuke ngiyi English French teacher A0. Tumanuke English Kinyarwanda A0. Tumanuke ngiyi English Kiswahili A0, ngiyi ICT teacher A0. Tumanuke nguyu English literature A0, nguyu English teacher A0, nguyu entrepreneurship na economy. Uyu mwanya ntabwo wakundaga kuboneka rwose, hamwe n'uyu murabona ko ya myanya mwakundaga muvuga ngo yarabuze rwose yaje yarumbukiye icyarimwe. Murabona umwanya wa religious ethics, murabizi ko ari abasigaye biga histoire muri religious na histoire, muri secondary school biga iyi ethic na religious, n'abantu kenshi baba barize ibintu bya ethic cyangwa history. Nguyu umwanya wa basa, nguyu umwanya wa inclusive education A0, nguyu umwanya w'ikinyarwanda teacher A0, nguyu umwanya wa Kiswahili teacher A0, nguyu wa science lab assistant, literature English teacher A0, mathematics biology teacher A0, nguyu umwanya wa mathematics chemistry teacher. Tumanuka n'indi myanya myinshi nk'uko mubibona, imyanya ni myinshi cyane rwose. Iyo ushaka kureba ko umwanya wawe urimo, ikenshi wandikamo umwanya uzi wemerewe. Urugero nkanjye ndi kubabwira hano Mbijojo, nize ibintu bya Richard World Education. Umwanya mba nemerewe kwigisha ni umwanya wa TTC bita ECRPE. Murabona kuje uyu niwe mwanya nemerewe.
nkirangiza ibi ngibi rero ndahita manuka ndabasobanura kuri uno mwanya wanjye, ngende basobanura n'undi mwanya wa AD mu bijyanye na gahunda yo gusaba ku mwanya cyangwa kureba ninde wemerewe. Ngifungura uyu mwanya ako kanya barambwira kuri not qualified, ndajya kureba ndebe uyu mwanya ninde wemerewe, noneho mbafashe. Hano bakubwira ko umuntu ugomba kuba afite uyu mwanya n'umwana wize cyangwa n'uwashoje amashuri ya bachelor degree foundation of ECRPE. Ntabwo rero twebwe bandikagaho gutya, bandikagaho bachelor degree of education ono ari childhood education. Icyo gihe rero mpita nkora kopi y'iyi ngiyi bashyizeho, kuko n'ubundi uyu mwanya ni uwacu abize ibintu byari childhood muri kaminuza. Nindangiza ngaruke nze hano muri profile, mpitemo profile yanjye, nindangiza manuke kuri education direct. Nkuko mubibona ngiye mfite bachelor degree in early childhood education, niyo nashyizemo muri system. Kubera rero atariyo hariya bari kubara, ndaza nkande hano mpitemo edit, editing, nze hano handitse choose qualification, pasting bya ndimo ze gukora copy, mpitemo ibi ngibi, mpite browsing cyangwa na touchingemo degree yanjye direct, mpitenza nze ngiye aho degree yanjye iri, manuke paka nyigezeho, banayihishe nk'uri guhisha ibintu bitazwi, nkore update kugira degree yanjye ijye muri system, noneho mbone ko applying kuri uriya mwanya. Mbibutse ko ukora edit igihe neza uzi neza ko uwo mwanya uwemerewe. Mbabwije ukuri ko uyu mwanya wa ECRPE wemerewe ku applyingaho umuntu wize ibintu bya gardienne muri kaminuza ya education. Turi kumwe. Bivuze ngo aka kanya by bachelor degree in foundation of ECRPE. Nkimara kumenya ko uyu mwanya rero mwemerewe kandi ngomba kuzuza, niyo mpamvu nakoze copy kuri qualification, nkaza nkayipestinga muri education kugira ngo bize kunyorohera. Mpite nsubira muri aho amatangazo acishwa, nandike ECRPE. Ninsoza ako kanya ndahita nkanda hano, none bahita bambwira ko you are qualified, kubera ko naje mbisanisha neza n'ibyo nize. Niyo mpamvu hano bateye agatiki ka V. Bivuze ngo nubwo nize bachelor degree of early childhood hono nubwo nize bachelor degree of education hono early childhood education, system ikabisaba ko ngomba kuba muri system mfitemo bachelor degree in foundation of ECRPE, nkaba nzi kuri ya mwanya n'ubundi nta wundi muntu ugenewe uretse uwize ibintu bya gardienne muri kaminuza. Niyo mpamvu naje nkahita neditinga, bakabambwiye ko uyu munota noneho am qualified. Yes, mpite nkanda apply, mbe ndangije kwa applying ku mwanya wanjye. Aka kanya mba mbishoje direct, nihute cyane. Hano dufite undi mwanya wo kuri AD, dufite head teacher primary school. Hano baratubwira iki? Hano bemeye ko ndi qualified, urabona ko ho babyemeye. Ndamanuka hasi ndeba impamvu. Hano babajije ko ari umuntu ufite A2 muri social and religious study, muri A2 muri religious education, A2 muri language education, A2 muri certificate science mathematics education, A2 muri normal primaire. Aba bose mubabona bari education baba barize uburezi. Bivuze ngo uyu mwanya nta wundi muntu wa applying uretse kuba warize uburezi. Kubera ko rero ndi kubona mwemerewe, ndahita nkanda apply submitting. Murabona ko umwanya nawe ubaye submitted. Rero nshuti zanjye ndahita nza ku mwanya umwe gusa, kwa bantu bavuga ngo wemerewe kwa applying kuri uno mwanya, ngo nubwo ngutize uburezi ngari kurabyemerewe. Ndaje mbasona umwanya umwe wa language teacher kuri A2 kugira nze nkwereke ukuntu ibintu biba bimeze, kugira ngo urebe nimba umwanya wawemererwa. Mbibutse ko ukora edit kugira ngo ube qualified igihe neza uzi neza ko uwo mwanya koko uwemerewe, umaze gusoma ibiri hasi. Umuntu wemerewe kwa applying n'umwanya ni umuntu wize normal primaire, uyu ni uwa mbere. Ni umuntu wize language, modern language ni ibintu by'ubwarimu byo kwigisha indimi mu bwarimu. Hano ni A2 muri language education le. Aba ni abantu bize uburezi mu bijyanye n'indimi n'uwize normal primaire. Nta wundi muntu. Iyi re niyo basigaye bakoresha uyu munsi, bayita language education. Iyi TMR niyo twakoreshaga za 2013, 2014 na 12 na 15. Ni aba TMR, ni teaching modern language. Aba bantu ni abantu babarize uburezi, hatagira uza kukubeshya ngo wize indimi muri RFK, muri Hegel n'izindi, ngo uyu mwanya urawemerewe. Negative. Ndagaruka nihuta cyane mbarebera umwanya wa social studies nkuko mukunda kubisaba cyane. Social studies nguyu ndawukirikaho,
aha ndi qualified kubera ko nize social studies muri TTC, ariko uyu mwanya ntabwo nawe applyingaho, njyewe niyo nize muri A2 TTC, niyo mpamvu mubona yabaye qualified. Hano bavuga ko ari A2 muri social studies and religious education, umuntu wize normal primaire n'umuntu wize teaching social studies. Aba ni twebwe bize za mu 2015, aba ngaba ni abari kwiga uyu munsi, aba ni aba normal primaire, aba barabyemerewe, nanjye rwose ndabyemerewe kuko nibyo nizemo muri TTC. Ku bantu bo mu mibare, twagiye mu mibare science muri A2 and mathematics. Let's start from mathematics. A2 ndashaka mu A2 nge ndebe ko bamushyize ku isoko. Ego ni uyu nguyu, ninkirikaho ndasanga not qualified uko nize social studies, ngewe manuke hasi ngiye kuri qualification direct. Ni umuntu normal primaire wemere kwa applyinga, ni umuntu wize teaching science and mathematics, n'abantu bize science and mathematics education. Aba nabari kwiga uyu munsi, aba nitwe twize kera, bano ni bakuru bacu ba papa batubyara, bize uburezi. Nta wundi muntu hano wemere kwa applyinga uyu mwanya. Ibi rero ni bimwe mu bintu ugomba kwitaho mbere yo kwa applyinga. Nizere ko mwabonye iyo tujya kwa applyinga ku mwanya ukuntu tubigenza twediting. Nitubisubiramo urugero, uyu mwanya w'imibare wenda nibyo nize muri TTC ibijyanye n'imibare, cyangwa se ntangira urugero ku mwanya wa A0, reka bari we mbarebera aka kanya. Hano ni mathematics biology A teacher, ninza iraba not qualified nkuko mubibona neza hano. Noneho nindangiza nze ndebe minimum qualification, bari kuvuga ko umuntu ugomba kwa applying agomba kuba afite bachelor degree in mathematics and biology teacher with education. Ni umuntu wize uburezi mu bijyanye n'imibare na biology. Njyewe rero sibyo nize, wenda reka ntekereze ko nibyo nize ariko nkaba narabyanditsemo nabi, cyangwa handitsemo ngo bachelor of education cyangwa bachelor degree in mathematics and biology gusa. Ndashaka ko biza gusa nkahita mba qualified. Uzi ugakora copy y'ibi bintu, warangiza ugacrosinga hano, ukaza muri profile direct, warangiza ukajya kuri education yawe, ukareba wa mwanya wa bachelor degree wari ufite, urugero wanditsemo nka gutya kwanjye bachelor degree in education, uraza ukirike hano muri edit, nurangiza uze hano kuri choose qualification, ukandimo paste control V, uhita uhitamo ibi ngibi, ukore upload ya degree, uyaploadingemo degree yawe, ukore update. Are you ready? Nuko bigenda. Numara kubikora ibi bintu uko nguko nkweretse, wa mwanya wawe koko wari wanze kuba applied kandi ibyo bintu warabyize, urahita uba qualified. Reka mite mbereka direct, subireyo kuri ku matangazo hano, ndakirika sorry ntago ari we mwanya nshaka, twari turi ku mwanya wa biology and mathematics, sibyo? Biology and mathematics teacher ni hano, murabona ko mbaye qualified, mwabibonye na apply hano barayinyemerera. Ninamanuka hahandi urusanga hari akavi, wabibonye. Nuko tubigenza rero kugira ngo waprenge ku mwanya wawe w'ibyo wize mu gihe bari kukubwira ngo you are not qualified. Murakoze, yari Jonas cyangwa Mbijojo. Nimba ukeneye ubufasha bwo gufasha kwa applyinga, ushobora kutwandikira kuri WhatsApp number iri kuri no description y'iyi video, noneho tukaba twagufasha gukora application ku giciro gitoya cyane. Mu gihe ushobora kuba ufite umwanya mutoya cyangwa hari ibintu biri kugucanga, turagufasha. Mukomeze kugubwa neza, kandi mufite ikibazo cyo kuba hari ibyo udasobanukiwe, wemere no kubibaza muri comments. Nimba uri ubwa mbere ukurikiye YouTube channel yacu, ntibikubuze gukanda subscribe kugira igihe cyose dushyizeho video ugibonera igihe. Mukomeze kugubwa neza, kandi abari kwa applyinga mugira amahirwe masa.